ku munsi wa gatatu nari busoze nibwo rero nagize kwatura nipfukamye mu cyumba cy'amasengesho kwiwabo hari hari cyumba cy'amasengesho ndasenga mbwira Imana ati Imana nzi neza kushobora byose yosomye muri Bibiliya nize kwi Bibiliya ari ijambo ryawe wandikishije abantu bagiye bagusaba ibimenyetso kandi ukabikora none rero nange ndashaka ku kimenyetso ngiye kugusaba niba uyu musore ari wanjye kuko ari wo wanteguriye ngomba kukibona nkabibona ndavuga ati uyu musore nama kado ikazamo suve y'umukara n'umweru n'umutuku suve ubwo dikariso suve Thomas ibaze gutekereza icyo kintu ubwo rwose nkabona iyo gift iraje nzamenya ko ariwe kuko naravuga ati uyu musore azabwirwa n'iki ko natekereje umukara umutuku n'umweru nibiba nzamenya ko ari ubwo bushake bw'Imana rwose sha ndakeka ko icyo kintu kitabaho biramutse bibaye ya nyuma y'icyumweru rero yego nyuma y'icyumweru nibwo nagiye kubona mbona kadiraje kadiraje wayizanye yayihaye undi muntu we arayinzanira ako nyibona kuko ngiye ngine nzibyo nari nasengye nyibona gift ayiwe ubwo buranyica timuranje kati byaba ari byo namaze iminsi 3 narayifungura utarayifungura namaze iminsi 3 narayifungura muri iyo minsi 3 watekezaga iki nari ndi kwibaza ngo se byaba ari byo ubundi umutima ukaza atari ku bundi ugutinya kuyifungura imana yaba iri kugusura kugira ngo ukure mu rungaba ngabo ko atari we urumva ibintu nari ndi mufite imitima ingahe niwe cyangwa si we ni kimenyetso nafusabye nicyo cyangwa najya kwikora ngo nyifungure wapi mutima ukandi ati mana yaba ariwe nkahita nangira none gutekereza urugamba ni yewe we umukozi wo mu rugo umwana wawe ari kubabwira ibiki biki none ntangira kubyinjiramo bitari byana ugatanye gutekereza biramutse bibaye byo muri iyo minsi 3 kandi biramutse bibaye byo akanirita akaba umugabo wanjye nabibwira gute kwa data buja kwa mabuja you know nicyo bibazaga ntabwo nigeze ntekereza ko byaba ari amahire ngo numve ngo ni ibintu nahita nishimira ngo wenge umusore ngo ntangire nkurure wenda bwa burangana reba gati yote mbega igitangaza byaba bimbere gitangaza umusore mwiza kuri yawe umuntu wize reka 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 ibyo sinigeze bitekereza nirebera gurugamba gusa abana bizagenda gute buse byagenda gute umutwe ushyushye avuga ati ndi kuvunwa n'iki ngo uhabona ari Imana iri kungenderera ahubwo imbwira umutima wanjye utuze ko atari we nishyiramo akanyabuga avuga ati ariko reka shyira amakenga ndebye Imana yanjye funguye niki gikomeye cyane navuga ngo yakubwiye cyakobaje yaciyemo cyatumye uvuga uti ngeranije ni uko turiho abanyarwanda ngeranije ni nawe igihugu kigeze uyu munsi ngomba kwandika indirimbo gushima Imana ha hari ubwo yigeze asangiza uburyo mu gihe cyabo bigaga uburyo ki babaga bari mu ishuri bari kwiga bo bakabuzwa uburenganzira kaba banatsinda ntibahabwa uburenganzira bwo kuba bakomeza cyangwa se guhagurutswa mu ishuri bavuga ngo nguringwa ngo abana nibahaguruke bandi hari totezwa yego abatutsi nibahaguruke abatutsi mbese amacakubiri umugabo yaciye muri genocide yakorewe abatutsi yarokotse iyo genocide yakorewe abatutsi yabaye mu Rwanda mu mwaka 1994 byanze kunze muraganira wamenyera amateka umenya uko byari meze niki gikomeye cyane navuga ngo yakubwiye cyakobaje yaciyemo ha hari ubwo yigeze asangiza uburyo mu gihe cyabo bigaga ni inkuru yanjye ni muri Saint de Pâques turi ni jardin nziza cyane shobora kwifotorezamo shobora kuba wakoreramo ibirori bitandukanye hari amazi hari ibiti byiza hari akayaga mbese nta hantu ushobora kuba wasohokera bikagenda neza ushobora kwakorera ubukwe Saint de Pâques rero niyo nkurangiye hano inyarutarama hano turi kumwe n'umuramyi n'umuririmbyi ubizi kandi unafite ubuhamya bukomeye cyane nivuga Vestine tugaha ikaze murakoze cyane kukwakira utari kumwe na Rick ndabona oya oya nta kibazo nta kibazo reka tubanze tujye mu buzima bwawe ubundi wavukiye hehe uvuka mu muryango umeze gute ukura gute nk'ikintu wadusangiza muri ubwo buzima ni iki Vestine ubusanzwe Vestine yavukiye mu ntara y'Iburengerazuba ni mu
karere ka Nyamasheke niho navukiye ni naho narerewe ariko nabwo ntabwo nahatinze cyane kuko maze kubura ababyeyi nahise mvayo ariko wenda ntaragiraho wenda kubura ababyeyi nyine Vestina rero nyine nakuriye muri ako karere niga primary ni naho nayize usanzwe niga amashuri atanu abanza hanyuma ababyeyi bangira ntago nagize umugisha wo kurerwa n'ababyeyi ngo dutindane niko njya ngo ndakwivuga ntabwo twagize gutindana kuko mu makuru numva nabuze papa maze kugira imyaka itatu ine gutyo hafa aho ko urumva umwana w'imyaka itatu ine nta nubwo ubu naba mwibuka ntabwo mwibuka sigarane rero na mama mama rero nawe maze kugira imyaka cumi n'umwe nibwo nawe yitabye Imana aragenda ubwo muri iyo myaka ntangira ubwo buzima bw'ubupfubyi urabyumva guhera muri iyo myaka cumi n'umwe ndipfubyi ntari kumwe n'ababyeyi kwa urugendo rwanjye ni rurerure nagiye mba hatandukanye icyo gihe urumva kuba muri icyo gihe cyose kuba udafite ababyeyi cyane cyane mama umfushe none usa n'ufite ubwenge ariko ari muto cyane ufite imyaka cumi n'umwe y'amavuko niki cyakugoye niki utajya wibagirwa mu rugo rugendo vestine ya ikintu cya mbere numva ntajya nibagirwa na cyagize kumbabaza nkimubura nuko yari umubyeyi urwana ishyaka ry'uko yifuzaga ko niga kuko ntabwo nari umuswa nari umwana w'umuhanga utsinda maze kumubura rero mburundwanira ishyaka kwiga bihita bihagarara usibye ko imana igenda ikizaba nyine abantu bikomere ariko ni ikintu cyankomerekeje muri njyewe kubona kwiga kwanjye guhagaze ko naranabirwaniye cyane kugira ngo ndebe ko nasubira mu ishuri ariko mbona mbura umuntu ndwanira rya shyaka nk'iryo mama yandwaniraga yifuzaga ko niga ubwo rero icyo cyarambabaje ikindi nyine mpora nibuka n'ubuzima kuko kumubura kwanjye n'ubu mfite ibikomere cyangwa se ingaruka zabyo nibwo ninjiye mu buzima bwo gukoreshwa imirimo y'agahato uburetwa mbese imirimo ntashoboye ngira ikibazo cy'umugongo kubera gukoreshwa iyo mirimo igoye ubwo urumva ni ikintu kigaruka cyane wayikoreshwaga na bande uyikoreraga na hehe n'ubundi nyine nari nkiri muri ako karere ka Rusizi niyo nari nkiri karere ka Nyamasheke kuko ntabwo wacu tugera muri Rusizi muri Nyamasheke urumva nabaye mu miryango itandukanye ngira aho mva noneho no mu muryango ninjira no mu bandi bantu bo hanze ujya gukora akazi ukirimo abantu bo hanze gute abantu bo hanze mvuga ngo muri icyo gihe nkiri mutoya nagize gutererwa na nigenda banteregana nk'imiryango nuko ubwo rero nkava hanjye hamva hanjye aha ngira aho rero noneho ndenga kuba ntari muri famiye nyirizina nari narakuriyemo njya mu bandi basanzwe ubwo nibwo navugaga wari ugiye gukora akazi ko mu rugo ni kari n'akazi ko mu rugo kwari ukuhaba tu kugira ngo ureko buramuka bucya nabo wari ugiye kubahungiraho batangiye kugukoresha imirimo by'agahato imirimo ikuvunnye bwa buzima burakomeza nicyo utajya wibagirwa muri icyo gihe nyine uri muri izo famiye yawe ariko none usohotse ugiye mu nshuti zigukoresha imirimo nk'iyo ngiyo navuga ngo imirimo y'agahato hari nk'ikintu wenda umuntu yaba aragukoreye uvuga uti mana yanjye iki kintu kukibagirwa cya cyarananiye cyangwa wenda n'uyu munsi cyarananiye cyangwa ni ikintu cyishushanyije mu mutima wanjye ku buryo cyawukomerekeje cyane ikintu cyambayeho muri ubwo buzima nari ndimo ngira ngo hari n'ahandi natanze ikiganiro nkivugaho uburyo ki nari ifite igikomere ni igihe nagezaho nteshwa agaciro umuntu akabona ko ntacyo ndi cyo kuko wenda ijambo ryankomerekeje icyo gihe ntajya nibagirwa usibye ko bitakindemereye ngo numve ko ari igikomere ku mutima wanjye mbivuga nk'amateka nk'ubuhamya nyine bw'urugendo rwanjye ni umunsi umwe umuntu yigeze ambwira ijambo ngo iyo ndebye abona ndutwa n'iheneye
Ibyo nijambo nyine yakurebye intige iyo nkurebye mbona utwa ni hene yanjye kumva rero ngezaho umuntu andeba ka nkateshwa gaciro bigeza akangereranya n'itungo ni ikintu cyatinze gukira muri jyewe ariko yabikubwiye bishingiye kuki wari wakoze iki no kuvuga ngo ikintu nari nakoze urumva mu buzima bwo mu cyaro nari nagiye nyine nari nagiye kuzirika ihene nyine ni mu cyaro urabyumva njyana amatungo nyine izo hene nzijyana kuzishyira aho zigomba kurisha noneho ziza gucikiziriko nibanza byari by'abana batazi kuzirika ngo bakomeze ziragice zigiciye rero zijya kona nyiri umurima arazifata azifashe nyine ndazikurikirana numva amakuru bambwira ko wazifashe ndagenda rero ndi kumubwira nyine ampe ayo matungo arangije ati genda ubwire nyirazo abari buza kuzireba habwo yarahari rero nabwo yarahari yatashye igicuku yaje nko mu masaa 5 z'ijoro nuko hageze rero aho yatambukaga yahise amenya yuko ihene ze zidahari arambaza ati ihene zirihe mutekerereza nyine uko byagenze ati nta soni ukaburi mu nzu uraryamye nezanje ziri mu gasozi sohoka ubwo ni nabwo nyine ahise asohora muri icyo gicuku nijoro ngavuze iryo jambo ati sohoka kuko njyewe aho kugira ngo ukomeze uri mu nzu ihene zanjye ziri mu gasozi igenda aho ziraba ari hujya aho kugira ngo bakubite ihene zanjye bari bo bakubita kuko iyo nkurebye mbona utwaha ihene zanjye n'icyo gihe nyine yambwira iryo jambo rero icyo ni igikomere nagize kandi noneho no gusorwa nijoro muri icyo gicuku ndi umwana mutoya ndi umwana w'umukobwa mu cyaro mu rutoki mu gicuku kugenda mva nagiye ndira muri iryo joro ni nabwo ninjiye mu yindi famiye nyine y'ahandi hano atari n'iyacu njya gukomanga umukobwa twasenganaga barankingurira muri icyo gicuku ariko urwo rugendo rwari rugoye kuri jyewe iryo joro byanze kunze nijoro ribi cyane kuri wowe ntawe wageze ukavutse none nderekeza he ndajya he ndakurike mu ijoro hagati ntufite aho ujya ah urumva byari bigoye umva natekereje ndajya kubwira ndetse ndajya hese bwo mutima mpita nibuka wa mukobwa wo twasenganaga ndavuga ati nubwo hari inzira mbi hari akagendo nk'iminota nka 20 kugerayo nagize nyine kwiheba ngenda nabaye nk'ikihebe nyine nta kundi ngenda ndira gahinda keshi nicyo gihe nongiye kumva ngize umubabaro wo kwibuka umubyeyi wanjye nkabya ntekereza ati wiyaba ariho ntabwo ibi ngibi biba biri kumbaho rero byari bigoye nyine ndi gutekereza ati usibye ko no kuvuga ngo ngwenda ngo igisimba kirandya niki ibyo sinari nyibite umutima wanjye wari ubabaye ku buryo nyine natangiye ubundi ngo nasigariye iki ubundi su urumva byari ibintu bigoye vesti byanze kunze byari ibintu bigoye bigoye cyane yaani amateka yacu ubuzima twa twaraciyemo rimwe na rimwe uburyo tujya tuyifata nk'ibisanzwe ko ni ikintu kigikomeye kandi kiba ari kinini cyane ahandi ubukeneye umuntu kubwira ngo impore nubwo navuga ngo wakomeye nubwo waciye muri ibyo ngibyo ariko impore cyagiye ntabwo wabonye kubwira ngo impore ako imunsi twe tukubwira ngo impore ukomere cyane waje no kwinjira mu buzima bundi uza no kujya gukora akazi ko mu rugo yego akagiye mu gute byanze kugenze gute kugira ngo ujye mu kazi ko mu rugo aho byagenze bite bagufashe gute ya icyo gihe ninjira mu kazi ko mu rugo mva nari noneho naravuye mu cyaro kuko ubuzima nabayemo mu cyaro bwari bubi ndogwa mbese banashaka nyine no kungirira nabi ko hari n'ubwangezeho haraho bampaye acide haraho mbese byari ibintu byo kunereza imyuka mibi ibintu nk'ibyo baguye acide gute bampaye acide nyine mu byo kurya bafashe n'ubushyira bafata acide bashyira mu biryo urayirya se no ese ko ntari mbizi bigenda bite se ntabwo nari mbizi nyine icyo gihe byabaye bibi na nyine nagarukiye kugupfa ko banjyanye kwa muganga banatinze basanga maratangiye kwangirika ariko baza kumvura barankurikirana nza gukira umuntu uwagwaye acide warukira umwana muto cyane umwana w'imyaka 10 yifuzaga iki yakwangiraga iki
buriya rero ikintu mpamya ari nayo mpamvu hari ibintu bimwe ntatindaho ntabwo ndeba umuntu ntabwo ndeba umuntu ngo mvuge ngo si umuntu nyine koko yanzi unarebye si yanzizaga ikise usibye ni satani buriya satani nawe abasha kumenya icyo umuntu azaba cyo wowe utari wabimenya nge icyo mbona nuko ni satani warwanyaga icyo ngomba kuzaba cyo yagiraga ngo anyice hakiri kare ndiko njya nkunda kuvuga kuko nta mwanzi ubundi tugira umwanzi wacu ni satani rero mbona ko ari satani wagiraga ngo andwanye kugeza ubu ngubaho ngeze njya mbishimira imana ni satani warwanyaga umugambi w'imana ku buzima bwanjye nuko rero winjye mu kazi ko mu rugo wakinjemo gute na urumva nari naraje mu mujyi wa Kigali kuko mva mu cyaro n'ubundi bwari buryo bwo gusa naho no guhungishwa n'ubwo nabanje kubyanga mbitinya cyane kuza Kigali numva ko bakobwa baje Kigali ibindi bintu hari nabo ndetse nabonaga bazaga ariko basubiraho nkabona baje batari uko bagiye noneho basigari babiri cyangwa batatu kandi yaragiye ari umwe rero nge narabitinyaga naravuga ati Kigali ni njye rwose bashobora kuzantera inda baguterinda nta mama nta iki namwe mbitinya cyane rwose ariko nza kugirwa inama hamwe no gusenga uko mu ruhande rwanjye ngiye nyine ndakijijwe numva nemejwe ko ngomba kuza Kigali yego uba winjiye mu kazi ko mu rugo akazi kagufashe gute ubwo bwa mbere gukora akazi ko mu rugo niki wahuriyemo nacyo ujye uvuga uti harabaye ntihakabi cyangwa se wenda shakwa nishimwe rikomeye cyane wahuriye yo naryo ninjiye mu kazi ko mu rugo rero cyane ko wa mwana n'ubundi wari waramenyereye ubuzima bwo gukoreshwa uburetwa narinzi gukora nyine numva nta iby'akazi ntacyo gusa wenda muri icyo gihe cyo nabonaga ni igisuzuguriro kwa ndavuga gusuzugurwa uburyo ki nafatwaga hamwe na hamwe aho nagiye mba ko ndabyibuka ahantu hamwe nakoze noneho ngiye kuryamisha umwana umwana kumwe abana bigirana nabyo ni ibintu byabanje kumbabaza abana bigirana bo kamuryamisha kangape arangije maze kumushyira hejuru ku buriri ayeye aragaruka kumwe nyine mwana yagize umujinya akora ibintu bibi cyane agira bikororwa nyine acira mu maso yewe mana yanjye we icyo nacyo ni ikintu njya nibuka muri make ubuzima bwo gusuzugurwa agukire mu maso uracece kurabyihorera umuntu kijijwe ryo na ubwo nabwo nyine bwagombaga kubaho ubuhamya yego buriya iyo uzabukomeye ucishwa mu bikomeye ndi umugabo kubihamya iyo uri muri uwo mubabaro ntubibona ariko hari igihe ugeraho ukabona koko burya inzira waciyemo hari icyo Imana yashakaga nuko ntabwo byoroshye vesti karama mu rugo nubwo wagezemo ugafatwa nabi bakagucira hari urundi rugo waje kugiramo n'uburugo rw'umugisha no kugeza uyu munsi mbwira rero winjiye mu rugo rugo ukuntu byagenze n'ukuntu waje guhura n'umuntu w'umugisha ku buzima bwawe byanze bikunze uwo tuza kumenya ngo nide nk'uko bivuze nyine nubwo naciye hatandukanye hose siko nahuye n'imibabaro hari ijambo nkunda cyane iri muri bibiliya rivuga ngo hamwe n'ibitugerageza iducira kanzu hari ubwo nyine yanyuzagamo igaca kanzu igahumuriza umutima wanjye ubwo rero hari aho nyine nkwa bivuze naje kugera kumbe ntazi ko bisa n'iherezo rya wa mubabaro wanjye nayo mpamvu nkunda kubivuga buriya inzira zose Imana icishijemo umuntu cyangwa se ubuzima bwose Imana yemeye ko umuntu abamo yo ibifite gahunda haba hari impamvu ngira ngo nabivuzeho bwashize mu kiganiro twagize ku bijyanye n'urugo nagiyemo birangira kumbe ariho hari igisubizo cyanjye ndashaka tubivuge nkaho rwose tutigeze tubivugaho yego uri tubwiye neza uko ntinje mu rugo rugo uko bagufashe uko waje kuhahurira n'umugisha wawe cyangwa kujya ku iherezo ry'ibibazo bye nk'uko warumaze kwitubwira ya nagiye muri urwo rugo nyine nk'uko bisanzwe nk'uko zo mu rugo kwa nari ngiye mu kazi ko mu rugo ko nari sanzwe nkakora mpagera nyine nje kugira ngo mbafashe
imirimo bisanzwe nuko nkihagera rero ntabwo navuga ngo nakiriwe nabi nakiriwe nk'umukozi nyinuje kubafasha imirimo nta kibazo wenda uko abantu babana suko ibintu byose bigenda neza ijana ku ijana kuko nta nubwo byashoboka karega tukiri mu isi ni nako ijambo ry'Imana bavuga ngo tukiri mu isi dufasha igihe mu ntambara ibibazo n'ubundi ntabwo byari kubura ariko uko nahabaye uko byagenda kose nahamya ntago ari ahantu nagiriye ubuzima bubi bwo nkubwo narindimo yego nk'umwana mutoya n'undi wari uri muri ubwo buzima araho nageraga ngacika intege kwa kundi umuntu aba mu bibazo nyine ibibazo byakwikubita wenda se uri kubeshyerwa ibintu wakoze kandi utabikoze cyangwa se hari ikintu udakoze neza ugatangira kugutuka kukubwira nabi ibyo ngibyo bigatuma nyine numva hari aho navuga ngo reka ngende ariko kubera ko nasengaga hamwe no gusenga Imana nagiye numva umwuka w'Imana warundimo unyemeza ko igihe cyo kugenda kitari cyagera nkahaguma za kuhaguma biza kurangira rero aho hantu nari ngeze ariho mpuriye n'umuntu Imana yambwiraga tuzabana sinzi yego niho rero nahuriye n'umugabo wanjye buturi kumwe n'umugabo uyu munsi muri kumwe yego gera umwana wo muri urwo rugo yego nuko sasa rero ukimubona ku nshuro ya mbere umwana wo mu rugo bisanzwe umusore waruri aho ngaho wamubonye gute mubona na gute musuzanye gute bigenda gute ya kumubona uko namubonye nta urumva nta bintu byinshi nagombaga gutekereza nyine namutekereje nk'umwana wo kwa Bosi namutekereje nk'abantu Imana impa ngiye nyine gufasha nanjye nkabagiriraho umugisha w'icyo icyari gitumye njya muri ako kazi ariko nkimubona kwa haraho nyine muganitwa tugihura yasanze ndi koza ibyombo naraye nje muri iryo joro uko yari umunyeshuri yatashye asanga nyine ndaho nogerezaga ibyombo nuko arasuhuza rero busanzwe rero namwe nyine nezerwa mva muri nge mfite amahoro aho nakiriye ibikomere nakiriye amahoro aho nakiriye Yesu hari amahoro nakiriye muri nge atuma mpora numva nishimye tukibonana rero nyine aransuhuza ambaza amakuru nuko turakijijwe mbere yuko musubiza mba ndamwenyuye nyine ariko warumvajije ngo namubonye ute cya mbere nyine nabonye hari umusore mwiza mbona umusore mwiza yiga muri kaminuza harya yego yigaga muri Yerika muri kaminuza muri Yerika aha ubona umusore mwiza umwana wa Bosi abara kubaje ngo urakijijwe ku nshuro ya mbere mu gihura uti ndakijijwe bikomeza gutyo se bo urumva byarangiye gutyo ambaza se niwe uje kudufasha imirimo ndamubwira ati nibyo ko arabizi ko ibyo byose nta mukozi uhari ubwo ari yagiye ku ishuri yaraza amakuru yiye mu rugo yuko nta mukozi bafite ati ni wowe uje kudufasha tego ni jyewe amakikaze nyina amakaribu tisaho komeza genda mu rugo nanjye nkomeza akazi kanjye nyuma biza gukomeza gute se kugeza wenda igihe akubwe ko gukunda ya ntabwo yahise ambwira ko ngwankunda ni ibintu byafashe urugendurere ko nahamaze nk'umwaka hafi n'ameza ni gucyo nta kintu nyine yari yambwira ariko igihe nyine kigeze aza nyine kumbwira ko ankunda asakuza aza kusaba urukundo iri zina ntabwo yabimbwiye gutya ku munwa n'iki nabonye leta aranyandikira asaba urukundo ntabwo rero nanjye nahise mbyakira ntabwo nahise mbyakira sinzi uko aba ari ibintu umuntu yavuze agiye kubisubiramo bibanza kugura ntabwo nahise mbyakira yego ntabwo nahise mbyakira ntabwo nahise mbyemera ngo numve koko ngo ni ibintu nishimiye ngo ni ibitangaza birabaye oya nayise cya mbere cyo numva ko shobora kuba atari byo ambeshye kubera iki bo kwa navuga ati ibyo byose uyu muntu ari kunyenisha yego kuko cya mbere navugaga rega nubwo wenda navuga ntabwo nari umwana cyane nari mukuru kukumva ngo umwana wo kwa Bosi ari kukubwira ngo kugusaba urukundo ngo muzabane cya mbere nabo nta mashuri ifite kandi ari amakuru nari nzi nuko yari yarize ngewe sinize
ibyo rero nabyo umutima wanjye wabanje kubitekerezaho ko wenda umuntu ayimarambisha asho kuba nyine ari kumbeshya ari kumenyesha ngo hari ikindi ashaka nkuko nabivugaga nyangi rero ni hagaciro ka gaciro kanjye niyumvagamo umva ni haya gaciro ni hagarara ndavuga ati ibyo byose uyu muntu arimarankinisha kandi niba ari kugira ngo ndebe mu bwonko numva gukondi nuko myumvire yanjye meze bitashoboka bitakunda ariko nyuma nyine uko senga uko ndavuga gusenga kuko cyane nibwo buzima nibwo buzima nibwo buzima kuko icyo ndi cyubu nuko nakiriye Yesu nibyo ngibyo turi kuvuga byabaye ntabwo ari imbaraga z'umuntu n'uwo mugabo ufite ntabwo ari imbaraga z'umuntu ni Imana buhamya bwanjye rero buza mu Imana cyane kuko ni Imana iburimo niyo yabikoze ya naje gukomeza rero nyine nkimara akimara kumbwira mbwira ibyo by'urukundo sinabiha gaciro pe ariko uko nsenga nyine nkuko nabivugaga nkatangira kugira amakuru ndabyibuka umunsi umwe nagize inzozi ngira inzozi mbona nakoze nimariye n'umuhungu wabo wundi mutoya ataringira ngo niwe umukurikira mbona twakoze ubukwe ndakomesha Mbe sina rya Yesu. Ndabye sina rya Yesu. Ndavuga ati ndavangiwe tu nibya bindi byumva gute se? Gute. Mwana wo kwa Bosi. Yego. No izo nzozi narubwo nari kumesha ati mwizina rya Yesu. Mwizina rya Yesu rwose iri nivangirwa n'abademoni bati. Bashaka kunera kugira ngo banteshe umutwe. Yego. Ariko nyine mbo ndasenga umwuka w'Imana akomeza kungenderera. Nza kumenya ko kumbe wa muntu atari irari cyangwa se kunyinisha kumbe biri mu mugambi w'Imana. Ugiye gutya uza kurota ubona uri gukora ubukwe n'umwana wo kwa Bosi. Yego. Ubwo ntabwo uri wakunze? Oya. Ntabwo byari urukundo. Ahubwo ni ya mana we yangendereraga mu nzozi igira ngo imenyeshe ati ahantu uri hari umugambi mafite. Ngo mu buryo mbona ko yanteguraga. Vesti akenshi ibintu turota nibyo dutekerezamo nibyo dutekereza cyangwa nibyo twabayemo cyangwa wenda nibyo ngibyo Imana ishaka kukwereka. Ngende kwibaza kuba wararose icyo kintu. Mu byukuri ntabwo wari watangiye gukunda umuhungu kwa Bosi. Reka. Nta nibitekerezo nk'ibyo sinkubwira ko nagize inzozi nkakomesha nta bitekerezo by'uko ngo gutekereza nta nubwo byari gushoboka nabo byari gushoboka muri cyo gese nta kwerekaga urukundo rukundo navuga ni kwa kundi ya character yanjye n'ubundi ukurya kwereka utumenyetso kuko yagukunze n'uguru umukozi wo mu rugo wabo urukundo nabonaga banyereka n'uburyo kitwari tubanye uburyo kitwari tubanye ko nabafataga ko nabonaga ko ari rwo rukundo rw'uburyo kimbubaha uburyo kitubanyemo nabonaga nyere ko ari rwo rukundo bafite kuko twari tubanye neza mu byukuri ku bw'umuntu bw'Imana nageragezaga kubana n'abantu ko shoboye kose kandi tukabana neza nta n'umuntu twabanaga ngo dupfe kunaniranwa cyangwa ngo tugirane ibibazo oya ubwo rero ni rwo rukundo nabonaga yuko hari bashobora kuba ari uko mbafata neza mu kububaha mu gukora inshingano zanjye nk'uko byari bikwiriye ntabwo rero nari gutekereza ngo urukundo ndi kubona kuri bo ngo n'urwo kuntekereza ko hari ibindi byihishe inyuma oya kandi n'ibyizo nzozi nazo kuvuga ngo wenda umuntu ashora inzozi zishora kuza ari ibitekerezo ngo cyangwa se nanjye natangiye gukunda kuko ni ikintu nkatekereza ari inzozi ziza wenda zihuye n'amarangamutima y'ibyo turi gutekereza bitewe nyine n'ibyo ngibyo biturimo ariko ngibyo ngibyo ntabyo byari birimo cyane ko nyine mu ruhande rwanjye nari ifite undi ahubwo numvaga ntekereza ko tuzabana niho umutima wanjye wari uri rero ntabwo umutima wanjye wari buhindukire ngo ujye gutekereza ku byabo bana bo kwa Bosi. Nese icyo gihe rero aza kukwandikira ibaruwa. Mbere yo kukwandikira ibaruwa akubwira ko agukunda. Ntabimenyetso bindi wajya kubona akwereka ubona rwose ari kubikwereka bitandukanye n'umwana wa Bosi. Ahubwo harimo ikintu cy'urukundo. Urumva nk'uko nabivugaga ni bya bindi by'uko nanjye niba byari binari binahari bimurimo
kwa kundi uko nta bintu nitagaho ngo mbitindeho indi byari gukora ufuntu twari tubanye numvaga nabanaga nabo nka mushiki wabo mfa dukundana rwose dusabana tanamenya ko wenda ngo numukozi wo mu rugo ubwo rero ibyo ngibyo ndibari byakoraga kubwa impamvu y'urukundo rwaje nago nari bubimenye sinari bubitindeho rwose nago ugize ubitindeho birumvikana yego akwandika ibaruwa rero uratungurwa yakwandikiye mibiki ibaruwa yanyandikiye nyine yari yo kusaba urukundo ko nazamubera umufasha yego nibyo bintu byari birimo nawe yibaro yanditse gutyo ntiyagutunguye urumva nyine yarantunguye nibyo kandi ari nayo ariyo mva gute ni ibintu nyine byabanje kungora ahubwo ntangira kumurakarira ngira kumurakarira cyo namwe mvuga uko noneho ahubwo nakwakundi nabisanzuragaho mita mbikata burundu ndavuga ati uyu muntu ra pite byiwe rwose mita mbikata pepepepe ibintu byo kuvuga ngo ndatangira ahubwo oya narabyirukanye rwose ndavuga ati reka kana gasuzuguro bintabyo ntangira kuvuga ko ari agasuzuguro buryo ntago nigeze nyakira munyakirane neza cyangwa numve ngo nibitangaza oya nagizemo amakenga menshi ngizemo amakenga menshi no kwitekerezaho cyane biza kurangira gutese biza kurangira nko nabivugaga nyine ngiye ngize umwanya wo gusenga uko negera imana niko yagiye isura igenda isura numva mbonyireta ndanakomesheje rwose nuvuga simbyiteho ariko nkagira gusurwa n'umwuka w'imana cyane nza kwemezwa rero yuko kumbe atari wenyine kunyandikira cyangwa nta buryarya bundi bumurimo ahubwo koko ari umuntu ufite gahunda yego nifuza ko namubera umufasha uza kubyemera gute nimuka imana abinyemeshe nyine uragenda muti nange ndagukunda waramwandikiye nawe se kuyakwandikiye ya mbo nta etsubyishye nkuko navuga ngo nagize gusurwa n'Imana nuko nagiraga gusengana none ndi kubibaza Imana ibi bintu nibiki yego mbese ngira kugutitiriza Imana nibiki Imana none uko yabonaga umutima wanjye winangiye niko yarushagaho nayo kungenderera nange none ibyo mbonye nabyo simba hagaciro nkongera ngasenga mvuga ati nzi ko Imana yumva nkasaba ibimenyetso ati Imana ndashaka ko bigenda gutya yego nuko biza kurangira rero finale nasabye ikimenyetso cya nyuma ndivuga ati iki cyo rwose nasabye byinshi bitandukanye ku mutima nkavuga ati ariko si ikimuntu ntiyagitekereza akagikora ibi ngibi biroroshye rwose n'ubundi nakwa kundi nigeze numva umuntu avuga ngo yafashe udupapuro nyine aratwandika agenda yandika amazina y'umuntu y'abantu bakundanaga nuko aterera hejuru nuko ati bwa ko ndafata arabariwe nanjye ibyo narabigerageje ndangije abariwe mfata ndavuga ati ibi ngibi nabyo ntabwo byemeye urafashe udupapuro nari nabyumvishije yego hanyuma rero nanjye mu basore nyine natekerezaga arimwo na wundi twari dufitanye gahunda ndatwandika amazina yabo nuko ndazingazinga kumwe batombora nyine ndajugunya hejuru kamwe gataraka ngiye gufata n'ubundi fata ndambuye sangana izina rye ndavuga ati n'ubundi ibintu bijya bihuriramo nanga kubyemera ariko nyuma bya bintu mbona bikomeje kubibita yego ndavuga ati noneho rero ibintu banza nta mikinire mu ndavuga ati mana yangi nzi neza ko ushobora byose ndagira ngo rwose ngusabe ikimenyetso iki cyo nikiba rwose nzabyemera yuko ari wowe yego ndasenga ndabisaba ndabibona uravuga ati uyu musore mana urabizi ko ndi umukozi wo mu rugo ni umwana wa kwa bosi wiga muri kaminuza ari kuntereta ndashaka kumenya kuko niba uyu musore atambeshye atagiye gutuma ntwarinda nka kwa kundi witekerezaga uri umwana uvuze igihe kigali ndatwarinda nuko ikimenyetso rero gikomeye cyo kugira ngo wemezwe ko uyu musore umwana wa bosi atari mu mikino ahubwo ari ukuri niki nagize kurema kabisa ndavuga ati iki cyo rwose narasenze mfata iminsi itatu hari bamwe bizera iby'abarokore hari n'abandi batabyizera ngewe ndi umurokore ndavuga iby'abarokore ko n'ubuhamya bwanjye n'urugendo rwanjye hanyuma rero ngira gusenga fata iminsi itatu ntarya ntanywa yasenga Imana umunsi wa mbere ndasenga
bwira Imana ati Imana uyu muntu ni we wateguye ko tuzabana ko wamumbwira kuzama umugabo uzamaza amarira narize ko nirindaga cyane ko shobora gushaka umuntu utari mu mugambi w'Imana nkazashiguka ndikongera kurira kandi nkasubira muri wa mubabaro nahozemo ko mu isezerano narifite n'iryuko Imana izampoza amarira kandi izampa umugabo uzayampoza ngo rero naririndaga cyane kuba napfa gufata uwari wese cyangwa ngize gutekereza nka kwa kundi kw'abakobwa bapfa gucakiriraho ngaho navuga ati wabona nakoresha amarangamutima yanjye ngafata ibidafatika ndasenga rero umunsi wa mbere ndi kwinginga Imana umunsi wa kabiri ndi gusenga naretse ibyo kurya kabisa n'ibyo kunywa ndabireka mvuga ati nkeneye kuyoborwa n'Imana ku munsi wa gatatu nari busoze nibwo rero nagize kwatura nipfukamye mu cyumba cy'amasengesho ku iwabo hari cyumba cy'amasengesho ndasenga mbwira Imana ati Imana nzi neza ko ushobora byose yosomye muri Bibiliya nize ku Bibiliya ari ijambo ryawe wandikishije abantu bagiye bagusaba ibimenyetso kandi ukabikora none rero nange ndashaka ku kimenyetso ngiye kugusaba niba uyu musore ari wanjye kuko ari wo wanteguriye ngomba kukibona nkabibona ndavuga ati uyu musore namakado ikazamo suve y'umukara n'umweru n'umutuku suve ubwo dikariso suve Thomas ibaze gutekereza icyo kintu ubwo rwose nkabona iyo gift iraje nzamenya ko ari we kuko naravuga ati uyu musore azabwirwa n'iki ko natekereje umukara umutuku n'umweru nibiba nzamenya ko ari ubwo bushake bw'Imana rwose sha ndakeka ko icyo kintu kitabaho nuko rero byaje kurangira yeah haciyemo nk'icyumweru ndumva ari nk'icyumweru cyaciyemo yego ugitegereje nuko nyine nyitegereje yitegereje rwose atoke noneho impagarara zirangira ibyo kwirwa nibaza cyinshi umutima cy'icyumweru igitima kidiha cyane ya nyuma y'icyumweru rero yego Nyuma y'icyumweru nibwo nagiye kubona mbona kadiraje. Kadiraje se wayizanye. Yayihaye undi muntu. We arayinzanira. Ako nyibona kuko njyewe nyine nzibyo nari nasenge nyibona gift. Ayiwe ubwo buranyica. Mutima urandye. Vuga ati byaba ari byo. Namaze iminsi itatu narayifungura. Icyo utarayifungura. Namaze iminsi itatu narayifungura. Muri iyo minsi itatu watekerezaga iki? Nari ndi kwibaza ngo se byaba ari byo. Ubundi umutima ukaza atari ku bundi ugutinya kuyifungura Imana yaba iri kugusura kugira ngo ukure mu rungaba ngabo ko atari we urumva ibintu nari ndimo ufite imitima ingahe niwe cyangwa si we ni ikimenyetso nasabye nicyo cyangwa najya kwikora ngo nyifungure wapi umutima ukandya ati Imana yaba ari we nkahita ntangira none gutekereza urugamba yewe we umukozi wo mu rugo umwana wari kubabwira ibiki biki none ntangira kubyinjiramo bitari byana ugatanye gutekereza biramutse bibaye byo muri iyo minsi itatu kandi biramutse bibaye byo akanirita akaba umugabo wanjye nabibwira gute kwa data buja kwa mabuja you know nicyo bibazaga ntabwo nigeze ntekereza ko byaba ari amahire ngo numve ngo ni ibintu nahita nishimira ngo we umusore ngo ntangire nkurure wenda bwa burangana reba gati yote imbega igitangaza byaba bimbere gitangaza umusore mwiza kuri yawe umuntu wize reka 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 ibyo sinigeze bitekerezaho nireberaga urugamba gusa abana bizagenda gute buse byagenda gute umutwe ushyushye avuga ati ndi kuvunwa n'iki ngo uhabona ari Imana iri kungenderera ahubwo imbwira umutima wanjye utuze ko atari we nishyiramo akanyabuga avuga ati ariko reka shyira amakenga ndebye Imana yanjye funguye umutuku umweru umukara uko wayisabye uko nabisabye uko wabisabye uko ngo iza gutyo iza gutyo ya mabara atatu nasabye ayisufeta wa rero ndaho ngaho niho mpera mbwira abantu ngo nibagire kwizera Imana kuko Imana yaciriho kandi ni Imana nzima ni Imana yumva ibyo ngibyo yabinkoreye kugira ngo mbe ndi umuhamya wo gukura abantu mu rungaba ngaho bashidikanya Imana yacu mbwira ubwo nta muntu wari yakara ngo ugende umuguti ndasabye iki kimenyetso ku buryo byagenda akabimubwira akamuti Vestine ukunda yasabye Imana iki kimenyetso wenda kuko ndushaka kuganira n'inshuti yawe ukabibwira ati buriya nasabye Imana iki kimenyetso naramuka kizanye wenda akamumenera ibanga akabimubwira akaba akizana reka reka
nari jenyine ibanga ryawe ni ibanga ryanje ni imana nta se ko yari ibanga ryanje ni imana ninde nari buje kubigari kandi nari nkeneye kubireba koko nari nkeneye kubireba koko buko niwe cyangwa siwe cyangwa si ni njewe ni imana nta wundi muntu nigeze mbwira oya ubwo rero na ubwe ndibwo iyo turi kumwe ni ubwo wasobanura ubundi byaje bite yego ibyo biri kugira ngo ubimenye umve ko ugomba kubikora byagenze gute ubyo ubwo nawe no ubuhamya bwe nge ndavuga ubwanje ko ibyo nasabye imana yarabimpaye narabibonye nuko sasa rero ujya gutya ayiguhese wese umubwira uti ndakwemeye wese umubwira uti wakoze kuri kado cyagenze gute hakurikiyeho iki nyuma rero ibyo akurikiyeho nabwo ntabwo nahise mubwira ngo wenda noneho ndemeye cyangwa ngo shibuke ahubwo ibintu nahise nibuka buryo nyuma yuko abimbwe naramusuzuguye yego nagize kumusuzugura cyane buryo hari giye nyine ngira numva nabyo bitumye ndushaho kumwubaha akimara kumbwira iby'urukundo yanyandikiye naramusuzuguye pepe no ntangira kugira ipfunwe bya kwa kundi namwitwayeho rwose namukubye nise cyane umwana wipfubye n'umukozi wo mu rugo bikini bikenda yarebye n'isura ibintu byishye ndiye musuzugura mu buryo bwo kwihagararaho ngira ngo mwereke yuko uko anekereza atari kondi nagize kugira ipfunwe rero ryo kwibaza ati uyu muntu nasuzuguye gutya ndasubira mbere mubwira ati ni wowe ndabyemeye mara nubundi misi pepe naranze kugira icyo mubwira ubwo urumva yarasuwe nkuko nubundi nabari umurokore umukaye baramugenderera we yakoze iki umwuka w'Imana mbwire nawe rero yarategereje ikiri bukurikira buri hari iki nyange rero ngwana n'umutima kwibaza nese ndamubwira ngo iki kintamubwiye ndabyemeye se marange mara misi narabuze ikintu mubwira ari ku munsi niba yarasenze ameza ate kugira ngo mbure amahoro neza neza ngiye kumva mvumbuza amahoro numva ubwoba muri nge budasanzwe noneho nari ndyamye ahubwo numva nyine umwuka w'Imana asanga ambwira ko nyine ntari kumusubiza nari gusubiza umuntu wayo noneho icyo kuva icyo gero nakumva iryo jwi rimbwira gutyo uburyo kiryajemo nibyo byanteye ubwoba bwishi natinze kumusubiza yewe noneho ishyiramo ubwoba mu bubasha bwayo nayishoboye naturumbutse rwose niruhanga ndamubwira ati rwose bya bindi wambwiye ndabyemeye ndabyemeye rwose avuga nuko umva kuri urumva byagombaga kumushimisha kandi ubwo namubwiye iryo nyine mpita n'umwica nirukanka cy'ingenzi nuko mushubije nta bindi bindi nibye biza kurangira nyine twemeranyijwe famiye zirabyemera cyane cyane kuri famiye y'umusore bo famiye ntabwo urumva ari ibintu twahise dutangaza ntabwo twahise tubitangaza ngo cyangwa abantu babone yuko ngo koko turakundana n'ibiki ngira ngo namaze andi mezi nk'atandatu muri ayo mezi rero ngo ikuntu akundanye n'umusore wa bosi umwana wa bosi kandi umukorera uri umukozi mu rugo ukora iwawe byarakoroheye rero navuga ko n'ubwenge bw'Imana ubuntu bw'Imana bwabanye nanjye kandi bwabanye nawe kuko twageze kuganira gira aho twari kwemeranyijwe agira kunganira isi turaganira tugira ibyo twemeranywa niko makuru ni ibanga ryanjye nawe yewe n'undi nawe yisanzuragaho iyo kumubwira amabanga ye wari uhari yagombaga kubwira amabanga ari nawe yahaye kado kunzanira nibo bantu ubwo ni njye turi batatu nitwo twari tubize usibye ko nawe ntago yahise amenya neza byose ubwo rero byabaye ibanga ryacu kandi noneho Imana iduha ubwenge bukomeye kwa kundi n'ubundi nagize gukasa akimara kumbwira iby'urukundo noneho twabigize muri seriye twese ariwe ni mwiriwe mwaramutse kandi nanjye ni mwiriwe na twatundi namukoreraga noneho natwo ndatukarika n'ese hari ukuntu abakundana babwirana amagambo meza bakabonana mwebwe mwabigenzaga gute buriya buri kintu cyose kigira igihe cyacyo ngo abantu usanga nyine batabasha kugira ubwenge ngo bamenye kugendana n'igihe barimo twe twahuje hari igihe cyo gukunda nk'uko umubwiriza avuga hari igihe
hari igihe cyo kwanga hari igihe cyo gukundana rero buhoro hari igihe cyo gukundana cyane hari igihe cyawe cyo gukundana buke nubwo yego mbizi neza ati uyu nguyu maze kumenya nashidikanya no Imana yanteguriye kandi nawe abiza ati no Imana yanteguriye ariko hari uburyo ki ubuntu bw'Imana bwabanye natwe tubigenza gahoro dukundana gake kandi hamwe no kwirinda ko twese twara abantu b'Imana hageze kubyirindamo ko buriya ni nabyo nasangiza urubyiruko wenda rwankurikira mu rukundo no kwitonda kugira ngo uzarangize urugendo neza bisaba kubyitonda kwa abantu bakundana ugasanga ni isaha ku isaha ibikintu se bari kumwe hose nuno takundi bari kumwe bari oya ya byongeye noneho ku bantu babarokore hari ndabwo igize ubusanga mu cyumba cye ngo numukunzi wawe urabizi none uri kumureba ari mu cyumba ntanarimwe umusangamo yikereka nk'ubwo umuntu nyine ko hari ngira ngo wabivuzeho hari umushangazi shangazi wiwe niwe twabaga turi kumwe keshi no gusengana twabaga turi kumwe keshi ibintu rero byo kuvuga ngo kujya mu byumba ngo ibiki ya ugiye nko gukoropa ugasanga arimo gukoropa oya ibyo ntago narishinzwe kujya gukoropa ishambure cyo nari stano ngomba kugarukira nuko sasa rero famiye imaze kuyimenya byabaye ngombwa wenda kubayimenya wa mukozi bazaye mu rugo agiye kuba noneho umukazana wabo barabyemeye rero buriya nyine turi abantu kandi abantu tugira intege nke no kugira ngo umuntu ngo ibintu bibaye ngo ahita byakira ngo umuntu w'Imana ngo ubishe byose arabyakira hari igihe muri kamere yacu nabyo byanga si kandi nawe ari wowe nibyo njya nkunda kuvuga no muri icyo gihe turi mu rugamba rumeze rutyo twendaho kwimaria magambo yazagasanga nge sinabyitagaho ibyo bavuga byose sinabyitagaho kuko njyewe nakururaga subarige cyari umwana wanjye yego nakwitwarane yego nahagarara nte muri iki gihe yego avuga ati nuko nyine hari giye bibaho ibyo twibwira ntaba ari by'Imana yibwira inzira zacu ntaba ari kimwe n'izacu gusa mwaje gukora ubukwe mukora urugo uyu munsi mufite abana bangahe yego twaje gukora ubukwe rero dufite abana batanu ubu abambere bacu busanzwe twabanje impanga abahungu b'impanga akurikira hunde wa batanu babana ubu dufite rero abahungu batanu abahungu batanu urabareko kubuti wa Imana ishimwe kweri. Imana ni nziza cyane. Nuko rero Imana igira gutya ihindura amateka. Umukozi wo mu rugo wabanje kubabara mu buryo bukomeye cyane wirukanwa ahantu hatandukanye bakwita amazina atandukanye bakumvisha ko urutwa n'amatungo ariko Imana iza guhindura amateka ntiyigeze ubasha kwiga ariko uza kubona umugabo wize kaminuza araminuza. Umwana wa Bosi aho wakoraga mu rugo. Uyu munsi ufite abana bageze kuri batanu n'umugabo mwiza famiye nziza itekeje ubuzima waciye mu butari bwiza ukareba n'ubuzima bwiza uyu munsi urimo urumuririmbye tubaza kubivugaho indirimbo zawe urazirimba abantu bakakumva ukajya mu rusengero ukaririmba bakakumva byumvikane ko ubuzima urimo butandukanye menye n'ubwo wagombaga kubamo ubwo atekezaga ko ugomba kuzabamo wifata gute ya nta kindi usibye gushima Imana bintera gushima Imana no kurushaho kuyiringira kuko ubuzima bwanjye bunyereka koko Imana twiringiye ni Imana isezeranye igasohoza kuko hari ibyambwiraga nkiri na mutoya rwose mbwira ko hari ubwo izanduhura iyi saha rero Imana yabikoze kugira ngo mbe nicaye gutya hari abantu ndi gusangiza kugira ngo abari muri ubwo buzima nk'ubwo narindimo mbahumurize ko nta hantu Imana itakura umuntu nta hantu itamugisa Imana twiringiye n'Imana igihindura amateka kandi ibyo twebwe abana b'abantu twibwira si byo yayibwira kandi wayibaza ngo ese gutabarwa kwanjye kuzaturukahe kuzacaye Imana ni yimenye inzira z'umuntu ni nayo imenya aho izaheri gutabara kuko nanjye sinatekerezaga ko mu masezerano yampaga inzira naciyemo arizo zava mu bisubizo byanjye nago nabitekerezaga rero mu mutima wanjye mba numva nezerewe kandi no gusobanukirwa neza ati kumbe je Vestina kugira ngo Imana intoranye gutyo ingirire neza gutyo si ukugira ngo wenda numve ko hari icyo ndicyo
oya numve ko aricyo ndicyo nishyire hejuru oya ahubwo kwari kugira ngo imirimo yayo yerekanirwe muri nge imirimo yayo yerekanirwe muri nge kubera iki abantu barushaho kwizera ku Imana ari Imana nzima kandi Imana y'urukundo ari jamu ry'Imana ivuga ngo ndise wipfubye ha umugabo apfakaze Imana yita ku mpfubye cyane rero Imana yashimye ko ibingaragarizaho Imana yita ku bantu badafite shingi na rugero mubutumwa cyane abantu baba bafite abantu nk'abana baciye muri ubwo buzima ubwo yese bari kurera abana bipfubye n'iki njya nkunda kubwira abantu ubaho umuntu wese uko ari kose kuko ntubuze icyo azabacye yirushye byose ni amateka nibyo ducamo ufite ni igihangano indirimbo yitwa na amateka nawe zinyumva ijya gusoza harimo umugabo wawe nawe wamujyanye mu muziki mbwira dusobanuye ku ino ndirimbo Iyi ndirimbo rero ni indirimbo ivuga ku mateka y'igihugu cy'u Rwanda. Uburyo ki nayanditse ntago ari ibintu byose biza ko kanya ahubwo ni ibintu byari bimaze mu gihe. Byari bimaze mu gihe. Uburyo ki rero iyi ndirimbo yaje ndi gutekereza ku rukundo rw'Imana. Ndeba amateka y'igihugu cyacu ko nubwo ntari mukuru cyane ariko namwe mbwirwa amateka y'igihugu none nagize n'umugisha navuga ko ari umugisha wo gushakana n'umugabo wanyuze muri urwo rugendo rw'amateka y'igihugu cyacu rero tujya tuganira byinshi uko yanganirizaga no guhuza n'amakuru yanda amateka nagiye mbwirwa yanyuze muri urwo rugendo gute ukurikije mu magambo mvuga harimo harimo amagambo mvuga ngo waduhaye andi mateka amacakubiri gucibwa kwabo batwara kwangirwa umwandu amatage guta gakondo imiborogo y'abana b'abanyarwanda rero no kuvuga ngo yanyuze mu rugendo rwo mwijima igihugu cyacu cyaciyemo muri genocide yakorewe abatutsi 94 ubwo rero we yagize kusangiza byinshi uko yarukutse iyo genocide yego yararukose mu gihe mu 94 yego uko rero yagiye anganiriza iby'urwo rugendo rw'igihugu cyacu kwa abatubanjirije bayobozi bacu nagize kumva muri jyewe yego ngize gushima Imana amen numva ngize gushima ntekereza aho igihugu cyari kiri ntekereza naho kiri ubu amakuru yuko igihugu cyari amatongo ndeba none uburyo cy'igihugu cyacu ari imiturirwa mpabwa amakuru y'uburyo ubuyobozi bwari buriho kera kuntu bayoboraga abanyarwanda ntekereza noneho n'ubuyobozi dufite ubu bwati dukwire gushima Imana nk'abanyarwanda ndabyibuka ari umunsi yavuye mu kazi aza muri nge ibyo bintu byamaze kunyakama ndamubwira ati ngiye kwandika indirimbo yo gushimira Imana iby'Imana yakoze mu gihugu cyacu ngo ngo ndumva bindimo bimubwira rimwe ubundi yo njye kwandika bibanza kunzamo manza kumva ikintu ngiye kuvugaho rero byanjemo ndabimubwira ubwa mbere nkabishaka umva sindashyikira neza aragaruka ndabimubwira ubwa gatatu yagarutse mubwira ati ya ndirimbo ntayirangije yego nuko ubwo rero nkuvuga ngo ni indirimbo yo gushimira Imana kubwa iby'Imana yakoze muri iki gihugu aho Imana yakuye igihugu naho ikigejeje ni kuvuga ngo message rero irimo ni yo guha Imana icyubahiro ari nayo mpamvu ndi buvuge ni aba banyarwanda bari buyumve yamaze kugera hanze ejo nibwo twayisize hanze bafashe gushima Imana hari bamwe batabiha agaciro ariko umuntu ureba kure ufite ubwenge abasha gushima Imana aho igihugu cyacu kigeze. Numva rero nifuza kubwira abanyarwanda nimufashe gushima njye navuze bikeya bishoboka kuko ntago wafata amateka yose ngo yashyire mu ndirimbo. Navuze mu ncamake y'ibyo Imana yakoze. Ubwo rero abanyarwanda mwese muze dufatanye gushima. Kuburyo ndikumva muri njye ahubwo nategura nk'igiterane cyo guhuza abanyarwanda nimuze dushima Imana ahi tugejeje ibyo yakoze tuyihe icyubahiro ku buryo iri mu ijuru nayo irivuga ati burya abanyarwanda barazirikana kuko ineza nabagiriye umugabo yaciye muri genocide yakorewe abatutsi yarokotse iyo genocide yakorewe abatutsi yabaye mu Rwanda mu mwaka 1994 byanze kunze muraganira wamenyera amateka umenya uko byari bimeze niki gikome cyane navuga ngo yakubwiye cyakobaje yaciyemo cyatumye uvuga uti
ngeranije ni uko turiho abanyarwanda ngeranije ni nawe igihugu kigeze uyu munsi ngomba kwandika indirimbo gushima Imana ha hari ubwo yigeze asangiza uburyo mu gihe cyabo bigaga uburyo ki babaga bari mu ishuri bari kwiga bo bakabuzwa uburenganzira kaba banatsinda ntibahabwa uburenganzira bwo kuba bakomeza cyangwa se guhagurutswa mu ishuri bavuga ngo nguri ngo abana nibahaguruke bandi hari itotezwa yego abatutsi nibahaguruke mbese amacakubiri ameza atyo yasangizwa mu babaru baciyemo kumva igihugu cyari mu mwijima kwera kindi ni mu kindi yambgeho n'uburyo bari genocide irimo nyine mu cyo gihe cya genocide yakorewe abatutsi iki irimo uburyo ki yageze ahantu yicwa n'inzara yicwa n'inzara yihishe yego agiraho yifuza no kunywa inkarizi eh my god yifuza ati kweri icyo ni ikintu nacyo natekereje mvuga ati kweri none ubu umuntu araryama agasinzira umuntu araryama nakwikanga twese turumwe abanyarwanda turumwe nta kuvuga ngo uyu ni iki uyu ni umututsi uyu mbona n'ukuri imana yagize neza ngo rero hari imibabaro myinshi yagiye ansangiza yaciyemo ndavuga ati dufatanye gushima imana ufata gute umugabo wawe ufata gute umugabo wawe uburyo kimufata mufata nk'impano y'imana yego kandi nk'umuntu w'Imana kandi kuko yubaha Imana yubaha Imana ndamwubaha nyine mwubaha nka nk'impano Imana yampaye mukunda nk'umuntu Imana yampaye wo kumpoza mu babaro ntabwo nzi ibyo navuga ntabwo ibyo navuga ibyo kuri ariko ndamukunda bivuze ngo ufite imibaro waciyemo nawe afite imibaro yaciyemo guhozanya bita byoroha cyane rwose ya duhe akapera turirimbe kuri ni amateka kuri andi mateka ya ni andi mateka yitwa andi mateka yitwa andi mateka mvuga ngo nyine ni ugushima imana ko ya mateka ya kera ubu ngubu batari yakiriho imana duhindure andi mateka dufite andi mateka mu gihugu cyacu yego turirimbireho reka mbaririmbire ko gato mbasangize hanyuma abantu bajye kwishaka ahire abatubyaye batubwire iby'iminsi yabo amacakubiri gukibwa kw'ababatwara kwangirwa umwandu amatage gutaga kondo imiborogo y'abana b'abanyarwanda waduhaye andi mateka abakomera barabyumva uduha abahanga ngo murunga wongere ruhame wibutse imbabazi wibutse urukundo rwawe ubiduhera ubuntu tw'abanyarwanda Mana we ushimwe igihugu cyacu waraturinze waraduhiriye n'abamahanga babonye umugisha wacu kubwiye neza wagiriye abanyarwanda andi mateka n'andi mateka igihugu cyacu kimu yandi mateka ino ndirimbo ni indirimbo nziza gihewe ejo ni jona irebye n'uyu munsi nabwo nogiye nyisubiramo ni indirimbo nziza cyane nabonyemo ibyiza by'igihugu nabonyemo amazi amwe amanuka ku musozi ku bantu batarayireba bace kuri YouTube channel ya Vestine muraza kwireba yitwa gute harya YouTube channel yanjye yitwa Integuza Ministries Integuza Ministries niyo YouTube channel ya Vestine wandikemo andi mateka by Vestine